Song of Lowino ni igitabo kigizwe n'imivugo myinshi ishingiye ku gahinda k'umugore wo mu gace k'icyaro uba warashatse umugabo akaza gutwarwa n'imibereho ishingiye ku buzima bw'abanyamahanga b'i Burayi na Amerika, agashaka ko buri kimwe cyo mu gace k'iwabo kimera nk'ibyo mu bice by'i Burayi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ari nako gace kaba kiswe Western muri Song of Lowino. Tugiye kuganira ku gitabo cyanditswe na Okote P. Bitek cyitwa Song of Lowino. Ni igitabo gikubiyemo imivugo igaragaza agahinda k'umugore wo mu gace ka Acholi aba yaratewe n'umugabo we witwa Okoli. Cyanditswe mu mwaka w'1966. Gusa ubusanzwe mu miterere yacyo ni ibitekerezo by'umukinankuru w'umugore uba uvuga ikibazo aterwa no kuba umugabo we atabasha kumva ubwiza bw'umuco wabo. Ni igihangano cy'umwanditsi Okote P. Bitek, ni umusizi w'umugande wamenyekanye ku gihangano cye Song of Lowino ku ruhando mpuzamahanga rw'abanditsi b'Abanyafurika. Yavutse mu mwaka w'1931 aza kwitaba Imana mu mwaka w'1982 ubwo yari afite imyaka 51 y'amavuko. Song of Lowino ni igitabo cy'imivugo cyabanje kwandikwa mu rurimi rwa Acholi, nyuma kiza guhindurwa mu ndimi zitandukanye zirimo n'Icyongereza. Iki gihangano cyaciye agahigo ko kuba kimwe mu byatumye abasomyi b'inyandiko zishingiye ku mico ya Afurika, imigenzo gakondo n'imyizerere bagira icyo bamenya ku buvanganzo nyafurika bushingiye ku muco. Imivugo yo muri iki gitabo Song of Lowino bwa mbere yari yanditse mu rurimi rwa Acholi, aho Song of Lowino bavugaga ngo Weripa Lowino. Ni ururimi rwo mu gice cy'amajyaruguru ya Uganda hitwa Gulu, ari naho umwanditsi Okote P. Bitek yavukiye. Song of Lowino ni igihangano cyerekana ubuzima n'imigenzo y'abaturage ba Acholi mbere y'imyaka y'1970, ubwo abakoloni bari bamaze kuganza ibikorwa byo mu bice bya Afurika. Bitandukanye n'abaturage bo mu duce twa Buganda cyangwa se Banyoro, abaturage ba Acholi babaga mu gice gisa n'igiteye imbere mu majyaruguru ashyira iburengerazuba bwa Uganda. Ni bamwe mu baturage bo mu bisekuruza bya Luo bavugaga ururimi rujya kumera nka Bantu language. Abaturage ba Acholi bari abahinzi n'aborozi, aho abagabo babo babaga bemerewe gushaka umugore urenze umwe. Umwaduko w'abazungu b'abakoloni wahinduye imigenzo n'umuco wa Acholi, ari naho Okote P. Bitek yakuye inganzo yo kwinjira mu nganzo ishingiye ku muco wa Afurika, maze abigaragaza mu gahinda k'umukinankuru mukuru witwa Lowino. Ahangaha bagaragaza ko atishimiye kuba umugabo we yaremeye kwangiza umuco wabo akabikora nkana. Nyuma yo kumenya inkomoko y'igitekerezo cyo kwandika Song of Lowino mu ncamake, reka twinjire mu kindi gice kigaragaza agahinda Lowino afitiye umugabo we Okoli. Mu ntangiriro z'agahinda ka Lowino atangira avuga itandukaniro riri hagati ye n'umugabo we, aho aterwa agahinda n'uko umugabo we adakunda abirabura n'imigenzo yabo kuko aba yaramaze kwakira imico y'Abanyaburayi. Lowino biramubabaza akabwira umugabo we guhagarika kwanga abaturage akomokamo. Avuga ko abirabura basigajwe inyuma ndetse n'imigenzo yabo ni mibi rwose. Imbyino zabo ziganisha mu byaha. Ni injiji, abakene n'abarwayi. Lowino aterwa agahinda n'uko umugabo we bashakanye aba atakimwubaha akanamusuzugurana n'abandi bantu. Umugabo wanjye afata nabi kimwe n'ababyeyi banjye. Avuga amagambo atari meza kuri mama ndetse binteye isoni. Lowino nyuma yo kugaragaza ko umugabo we atakimwishimira nka mbere, yongera kwerekana agahinda ko kuba umugabo we yarashatse undi mugore. Uyu mugore uba witwa Clementina ntabwo aba ameze nka Lowino, waba yifata nk'umunyaburayi kimwe nk'umugabo we. Mu kuvuga ikimubabaza yegeranya na Clementina mu miterere, aho yerekana ukuntu Clementina ari umukobwa mubi wisiga ibirungo by'ubwiza ahantu hose ngo akunde agaragare neza nk'umukobwa ubugezweho, n'ibindi bitamenyerewe mu muco wa Acholi ari nawo Lowino abatsimbarayeho. Lowino avuga ko ari umukobwa mwiza urusha uburanga Clementina, kuko ibyo byose aba yisize biba ari byiza ku Banyaburayi ariko ari bibi wabo muri Acholi. Umugabo wanjye ntabwo agikundana n'utakigezweho, asigaye akundana n'umukobwa ugezweho. Izina ry'uwo munyaburanga ni Clementina. Akimara kuvuga imiterere ya Clementina uba warakunzwe n'umugabo we, igisigara ni ukugaragaza uburyo nubwo aba ari mwiza bitandukanye n'imiterere yo mu muco wa Acholi umugabo we yarakuriyemo, akerekana ububi bw'uwo mukobwa ugezweho. Mu yandi magambo avuga ko adashamaje. Muvandi, uramutse ubonye Clementina, niwe mukobwa mwiza ashaka, ugaragara nk'umuzungukazi, iminwa yirasa n'umutuku nk'uko ikara riba rigurumana, yisize ifu mu maso, mbese ubona ko bisa nabi. Ikigaragaza ko Lowino ataba yishimiye amahitamo y'umugabo we gushaka undi mugore, nyuma yo kuvuga ububi bwe, avuga ko byatumye mu mutwe yumva atamerewe neza kugeza aho yumvaga yakwiyambaza abandi bantu ngo batambe igitambo ku bakurambere ariko akunda amererwe neza. Impumuro mba numva intera uburwayi, ndetse impumuro y'amapuderi izamura imyuka mibi mu mutwe wanjye, bikaba ngombwa ko hakenerwa itungo rikomoka mu bo dusangiye isano ryo gutangaho igitambo kugira ngo nongere numve ntuje. Igitabo Song of Lowino kibanda ku myitwarire y'umukinankuru Lowino mu mivugo ye,
cyerekana ko nubwo yarafite agahinda kuko umugabo we yateshutse ku muco gakondo w'iwabo bitabujije ko akimukunda. Mu muco wacu rero Rowena n'umugabo we bakomokagamo gushaka abagore benshi biba byemeye nk'uko twabibonye, ariko Rowena agerageza guhisha amarangamutima amufitiye no kumufuhira, bikarangira yerekanye ko nubwo yemerewe gushaka abagore benshi amufuhira cyane kuba yarahisemo gushaka umugore wigize umuzungukazi. Mumbabarire bavandimwe, ntimutekereze ko ndimo gutukana n'umugore dusangiye umugabo wanjye. Ntimutekereze ko ururimi rwanjye ruri kuvugishwa no gufuha. Abakomeje gutsimbarara no kwerekana ko afuhira umugabo we, bikamwanga mu nda akavuga ukuri yashakaga kugaragaza. Sinigeze mpakana, nafushye buhoro. Ntabwo ari byiza kubeshya, twese tubabajwe no gufuha buhoro. Bishobora kwizana utabizi nk'indwara itera umuriro itungura abantu nk'imitingito. Gusa uramutse ubonye umugore mwiza dusangiye umugabo wanjye, wumva utamwishimiye buhoro. Rowena akimara kwisubiraho akavuga uburyo abangamiwe no kubona umugabo we yarakuruwe n'uburanga bwa Clementina, yongera kwibasira umuco wo mu gace k'iburengerazuba. Urubuga memoironline.com ruvuga ko kwibasira imigenzo n'imico yo mu gace k'iburengerazuba ari ryo zingiro ryatumye igitabo Song of Rowena kimenyekana cyane mu ruhando rw'ingano zishingiye ku bisigo n'imivugo. Okot Pibitech yandika Song of Rowena yagerageje gushyiramo imikaraga binyujije ku mukina nkuru Rowena, yerekana ingingo zivuga ku migenzo y'igice cy'iburengerazuba. Rowena aba yerekana uburyo ibikorwa byabo biba atari byiza, aho bifata nk'ubujiji cyangwa se uburyarya, akongera akagaruka ku migenzo n'umuco gakondo. Ubu umwemerera kwivuga bisesuye yisanzuye nk'umugore. Okote kandi ntiyashatse kwerekana Rowena abogamira ku muco n'imigenzo bye, ahubwo yerekanaga ko iby'abanyaburayi ari ibyabo n'iby'abirabura ari ibyabo, byose bidakwiye guhindura imyitwarire ishingiye ku muco wa Afurika. Rowena avuga ko imigenzo y'abazungu ari bibereye, atanatekereza ko bagomba gukurikiza umuco we gakondo. Sinumva imyitwarire y'abanyamahanga, ariko nanone sinanga imigenzo yabo. Mu gushimangira ko atarutisha imigenzo yabo y'abanyamahanga cyangwa ngo y'abanyamahanga isimburiye iwabo gakondo, yakoresheje umugani uvuga ngo The pumpkin in the old homestead must not be uprooted. Yashakaga kuvuga ko buri gahugu kagomba kugira umuco wako. Umwanditsi Okot Pibitech yasobanuye ijambo pumpkin nk'ikiribwa gihenze, gusa kikagira ingaruka mbi mu mico ya Acholi. Rowena mu kwerekana ko atishimiye imigenzo n'ibikorwa byo mu gice cy'iburengerazuba, avuga ko adashobora kubyina imbyino iyo ari yo yose itari iyo mu muco wa Acholi. Sinshobora kubyina rumba, mama yangigishije imbyino nziza za Acholi. Sinzi kubyina imbyino z'abazungu, sinzigera nkuvaho. Sinshobora kubyina samba, wambonye mbyina mu mbyino ya orake, imbyino y'urubyiruko, imbyino y'abiwacu. Okot Pibitech yavugaga kandi ku bakoloni bateshaga agaciro imbyino za Afurika, kuko ubusanzwe yavugaga ko abanyaburayi babyina bambaye ubusa. Rowena akerekana ko adashyigikiye imbyino zikorwa muri ubwo buryo, aho yavugaga ko adashobora kuva ku mbyino nzima itanga ubuzima ya Acholi. Iyi ngoma zitangiye gusuka, urubyiruko rw'iwacu ruzamura umukungugu mwinshi, ukabyina ushishikaye birambye, ukabyina mu cyubahiro ubyishimiye, ubyinana ibikubara, ukarushanwa, ukishongora, ukiyemera, ugahindura byose. Rowena akimara kugaragaza uko yishimira imbyino zo muri Acholi, agaruka ku ruhande rw'imbyino z'i Burayi uko zibyinwa bitandukanye n'izo mu muco wa Acholi, nyamara umugabo we azikunda cyane yaracitse kuziwabo gakondo. Uko niko Rowena abasobanura uko zibyinwa, kandi bo batumva ukuntu bishoboka mu muco wabo. Buri mugabo aba afite umugore, nubwo batari umugore we, babyinira imbere mu nzu, ndetse nta rumuri ruhari, nta soni bafite, buri wese afashe undi, begeranye, bamatanye, badashobora guhumeka. Ku rundi ruhande Rowena aterwa agahinda no kubona umugabo we yarataye umuco wacu agakurikiza imyitwarire y'abanyamahanga. Okot yanditse avuga ko usibye imbyino Rowena atishimira, no gusomanira mu ruhame batishimiye ko umugabo we bimukurura, kuko abona ko ari bibi mu gace k'iwabo. Umusoma ku itama nk'uko abazungu babigenza, umusoma iminwa yose nk'uko abazungu babigenza, mugahuza iminwa nk'uko abazungu babigenza. Rowena avuga ukuntu akiri umukobwa muto umugabo we yamurambagije bigatuma aza no kumutsindira, yamara kwibuka uko umugabo we bashyingiranywe n'ukuntu urugo rwabo rwari rumeze neza, agahindurirwa akagaragaza uko yari amerewe muri icyo gihe. Igihe umugabo wanjye yandambagizaga, ubwo ngatambuka nibakwe, nkongera ngatambuka, nkanaga ijosi ryanjye rirerire, gutya na kuriya, nk'ururabo rwa yonoriri, rwizunguza mu kayaga gatuje. Aya magambo avuga n'ibyishimo mu minsi ya mbere y'ubuzima bwe n'umugabo we, atarayoboka imigenzo n'imico y'abanyamahanga amara kuyavuga, agasoza agaruka ku mubano w'urugo rwe muri iyi minsi ko umugabo we atakimukunda. Umugabo wanjye avuga ko atagishaka umugore ufite ibihanga mu menyo, asigaye akundana n'umugore ufite mu kanwa huzuye amenyo yose.
yahise yandika imikarago ivuga ku itandukaniro ry'ubwiza n'ububi mu gitabo Song of Rowena. Ni naho Rowena ahera avuga ko umugabo we amubwira ko amwanduriza ibiryamirwa. Avuga ko ntuma amashuka y'uburiri bwe yandura ndetse n'uburiri bwe bukandura. Avuga ko nkanura nabi cyane iyo ngerageje kwisiga. Ku rundi ruhande Rowena ashimagiza ubwiza bwe n'ubwiza bw'abantu b'iwabo, avuga ko yishimira ukuntu bavutse bafite ubwiza karemano, akongeraho ko n'ubwiza bw'abazungukazi bataba bifuza kubuhindura ngo bigane ubwiza bwa Rowena. Nishimira umusatsi navutse mfite, ndetse nk'uko nta muzungukazi wifuza gukora umusatsi nk'uwanjye kubera ko yishimira umusatsi yavutse afite. Usibye kuba Rowena ashimishwa n'ubwiza bwe karemano, ashimishwa kandi na buri gikorwa cyose kibarizwa mu muco wa Acholi, ndetse ntabona ashaka kugira uko yihindura ngo agaragare nk'umunyamahanga w'umuzungukazi, ari nabyo aba ashaka ko umugabo we akurikiza. Ubutumwa Rowena atanga ku mugore w'umunyafurikakazi ni ukutihutira kwihinduza uko yaremwe ngo imisatsi ye ayigire nk'uko abanyaburayi babigenza, kuko wo ubusanzwe ari umuco wabo. Buri wese aba agomba kugumana uburanga yaremanywe adatakaje indangagaciro z'umuco wabo. Igisigo cya Rowena kibanze ku kubungabunga umuco n'imigenzo no kumenya ko buri wese akwiye gusigasira iby'iwabo. Rowena bavuga ko umuco w'abanyaburayi ari mwiza ku banyaburayi ndetse n'uw'abanyafurika ari mwiza ku banyafurika, gusa we akerekana ko nubwo bimeze bityo adashyigikira umugabo we mu gutakaza iby'iwabo, kuko kuri we atari byiza kubura indangagaciro z'umuco wa Acholi. Okot yerekanye Rowena avuga ko umugabo we atagikunda ibiribwa by'iwabo, kuko abavuga ko ari ibiribwa bikennye, atazi n'impamvu agomba gukomeza kubirya kuko biba byashyizwe ahantu hasa nabi. Umugabo wa Rowena kandi avuga ko atagikunda imbabura z'iwabo kuko zitera umwanda. Rwose nanga imbabura z'amakara, buri gihe intoki zawe ziba zandujwe n'amakara, ndetse buri kintu cyose ukozeho gihinduka umukara, ikindi inzara z'intoki zawe zisa n'iz'umuvuzikazi gakondo. Bidatinze Rowena nawe ahita asubiza umugabo we ko nubwo atishimira imikoreshereze y'imbabura z'iwabo, nawe adakunda gukoresha imbabura za kizungu. Mba mfite ubwoba bw'imbabura y'amashanyarazi, sinkunda kuyikoresha kubera ko uhagaze iyo uri muteka. Gusa nubwo bavuga ko agira ubwoba bwo gukoresha imbabura y'amashanyarazi, asaba imbabazi umugabo we akamubwira ko atazi guteka ibiribwa bya kizungu, ko n'imbabura zabo zitwika abazikoresha. Ntabwo nzi guteka nk'abazungukazi, ntabwo nishimira ibiribwa by'abazungu, ndetse nuko barya ni gute nabimenya, ese ubundi kubera iki ngomba kubimenya? Umusizi yerekana ko Rowena yagize intege nke zo kwiga uko bakoresha ibikoresho bya kizungu, gusa Rowena nawe yemera ko atazi kubikoresha uretse kuba avuga ko nta mpamvu yatuma abikoresha. Ku rundi ruhande Rowena ntabwo aba yumva ukuntu umuntu abara amasaha agendeye ku biribwa, kimwe mu biba biranga umugabo we. Aba kandi ashinja umugabo we kudaha umwanya abashyitsi, mu gihe mu muco wabo iyo umuntu abagendere bamuganiriza bakamwereka ko bishimiye kuba basuye, gusa umugabo we aho aba ageze nta mwanya aba abifitiye. Ntajya atebya n'umuntu n'umwe. Avuga ko nta mwanya afite wo kwicara ku muriro wa nimugoroba. Okot yavugaga ko nubwo umugabo wa Rowena igihe agifata nk'igicuruzwa wasanga ku isoko gishobora kugurwa no kugurishwa, kandi kikaba kidashobora gutakazwa, umuco wacu uriho igihe gishobora gukoreshwa kugeza igihe kirangiriye. Ibi ni nabyo Rowena ababwira umugabo we. Mu bumenyi bw'umuco wa Acholi, igihe ntigishobora gucibwamo ibice, mu masegonda n'iminota ntigishira nk'umuvinyo mu kibindi unyobwa kugeza ukonotsemo. Rowena nanone abahangayikishijwe n'uko umugabo we atazi kwakira no guha ikaze abamugendereye, ko ahubwo iyo bageze hafi y'umuryango ako kanya atangira kubabaza ibibazo bya hato na hato, ibyo abona ko harimo kubiyemeraho. Ikindi nuko abana iyo barimo kurira bamutera guhinduka, ntiyite kumenya ikibariza kuko baba bamubuza gukora imirimo ye. Avuga ko adashaka kumva urusaku abana barira, ndetse uko bitsamura biramubangamira. Umwanditsi Okot P. Bitek yagaragaje ubushobozi bwe bwo gukoresha amagambo n'imivugo bikungahaye mu nganzo y'ibisigo ngo biryoshye igihangano cye. Agerageza kugereranya ibikorwa byo mu gihe cy'ikoranabuhanga n'ibyo mu gihe cya Acholi, uko mu masaha y'igitondo umurimo wakorwaga. Iyo izuba rimaze kurasa imirasire yaryo ityaye, igatangira gutwika ibabaza ku migongo y'ababyeyi bari gutera cyangwa gusarura, iki ni cyo gihe ujyana amazi yo kunywa uyashyira abari mu kazi. Rowena ntabwo yumva akamaro ko kuyoborwa n'igihe ngo ikintu cyose gikorwe mu gihe runaka hatabayeho gutegeka igihe. Abavuga ko konsa umwana atari ibintu umuntu agomba gushyiraho igihe ntarengwa, iyo abana bashonje bagomba konswa, mu gihe umugabo we aba abona ko umwana agomba konka bitewe n'amasaha nubwo yaba adashonje. Umwanditsi agaragaza ko Rowena aterwa agahinda n'ingingo zishingiye ku madini, ubuzima na politike. Okot aba ashaka ko Rowena abatizwa, gusa Rowena avuga ko mukuru we wari mu idini rya Protestanti yavunitse cyane kugira ngo ahabwe izina. Ibyatumye Rowena ajya mu nyigisho z'ishuri ry'abakatolike, gusa akavuga ko atigeze ahatinda yahise yigendera.
nahise nirukanka mva mu rusaku rutari rufite ibisobanuro nimugoroba nk'inyoni za parotsi cyangwa ibikona. Amagambo basakuzaga ntabwo nyumva. Ikindi nuko Rowena batumva ukuntu umugabo we atishimira ko yakira abaturanyi be cyangwa ab'umugabo we mu nzu, kuko abavuga ko bashobora kumwanduriza inzu bakanatera abana b'indwara. Umugabo wanjye yijijutira ko mpikaza abashyitsi badakwiye kwinjira mu nzu ye. Okori ntabwo bagikunda gukoresha imiti gakondo y'iwabo, ariko nubwo abatabikora yemera ko rimwe na rimwe ivura. Kuba yarahindutse umukristo kandi yaranize bituma ahinduka umuhezanguni w'imyemerere y'iyobokamana rishya. Usibye kuba atishimira ibikorwa by'ubuvuzi, Rowena avuga ko abashaka kubisibanganya burundu, aho amubuza no kujya gusura abavuzi b'iwabo cyangwa ngo ajye kubaza abakuru igihe yagize ikibazo, akavuga ko naramuka asuye yazanamukubita. Umugabo wanjye ntera ubwoba kazankubita nindamuka nongeye gusura umuvuzi gakondo. Okori akomeza kumubwira gukoresha imiti ya kizungu, kuko ngo iyo umuntu arwaye arembye ari hafi yo gupfa, imiti ya kizungu imuvura. Gusa Rowena nawe ntabihakana ahubwo arabyemera. Ni ukuri imiti ya kizungu ifite imbaraga, ariko imiti ya Chori nayo ifite imbaraga. Indwara irakira nuko igihe cyayo kiba kitaragera. Ikiba kimutera kuvuga aya magambo nuko ngo iyo urupfu ruje rukomanga nta muntu ushobora kuruhagarika. Aho abwira umugabo we Okori ko n'imiti ya kizungu idafite ubushobozi bwo kubuza umurwayi kuba yakwitaba Imana, ibimenyetso birimo ishapure, amasengesho n'indi migenzo, nta na kimwe gishobora kugarura uwagiye. Iyo urupfu ruje gutwara umuntu ruza rudateguje, ruza rutunguranye nk'uko umuntu yitsamura. Imbaraga n'ubuhanga bigaragara mu gihangano Song of Rowena bishingiye mu buhanga umwanditsi yakoresheje yerekana umukinankuru w'umugore uba utarigeze agera mu ishuri, akaza kumenya ibikenewe n'abaturage b'iwabo mu kubungabunga umuco n'indangagaciro byabo. Bwa mbere atangira agaragaza ko atishimiye kubona abantu bava ku ndangagaciro zabo, avuga ikimutera agahinda aterwa n'umugabo we. Kandi nk'umusizi w'umuhanga ntabwo yerekana ko umuco nyafurika ari wo mwiza kurusha umuco w'abanyaburayi, kwerekana ko atabogamira umuco wabo. Rowena bivuga muri aya magambo: Nyumva ko inshuti yanjye ya kera, imigenzo y'abakurambere bawe ni myiza, imyemerere yabo irakomeye nta cyuho ifite, ntabwo ijegajega, ntishobora kumenwa byoroshye, ntabwo ishobora guhuhwa n'imiyaga, kubera ko imizi yayo ishoka ikagera hasi mu butaka. Sindi kumva imigenzereze y'abanyamahanga, ariko sindarwanya imigenzo yabo. Kuki ushobora kurwanya iwanyu? Nyuma yo kumenya agahinda Rowena aba afite mu gitabo Song of Rowena, Okot Pibiteke ni umwe mu banditsi bamenyekanye muri Afurika abinyujije mu buhanga bwe bwo guhanga inganzo ishingiye ku bisigo n'imivugo. Iki gitabo kandi cyashyizwe mu nyigisho z'abanyeshuri ba Uganda biga ubuvanganzo n'andi masomo y'indimi. Usibye kuba cyigishwa no mu gihugu cya Uganda no mu bindi bice bitandukanye by'isi, igitabo gikubiyemo imivugo Song of Rowena kirigishwa cyane. Reka nifashishe Dr. Abbas Chamba, ni umwarimu muri kaminuza ya Makerere mu ishami ryigisha ubuvanganzo, atubwira uko yagize uruhare mu gushyira igitabo Song of Rowena mu rurimi rw'Ikigande. Icyatumye abikora ngo kwari ukugira ngo abakoresha ururimi rw'Ikigande babashe kugisoma byoroshye no guha icyubahiro Okot Pibiteke. Abantu batandukanye bakimara gusoma igihangano cya Okot Pibiteke bagiye batangaza icyo bakuyemo gishobora guha inganzo abandi banditsi. Igihangano Song of Rowena cyamenyekanye nka kimwe mu bihangano 100 bya mbere muri Afurika byo mu kinyejana cya 20. Abandi basizi batandukanye bagiye bafatira inganzo kuri Song of Rowena barimo umwanditsi w'inkuru ndende bizwi nka novel witwa Okello Okuli. Umwanditsi Edward Brishen wo mu Bwongereza nawe yavuze ko Okot ari umwe mu banditsi bagize ubuhanga bwo gukoresha ijwi ry'umukinankuru neza. Song of Rowena yaje gukurikirwa kandi n'ikindi gihangano cyitwa Song of Okol, ari nacyo gisubiza umugabo wa Rowena yamuhaye nawe abinyujije mu nganzo. Aho twagarutse ku gitabo cya Okot Pibiteke cyitwa Song of Rowena kigizwe n'imivugo ikubiye mu bice 13. Adio.